Reka nkomeze nkwifurize gukomeza kugira ibihe byiza ari wose ukomeje kucya gahunda za Radio Antivitan. Amazina yanjye nkuko nabikubwiye ni Sonia Lola, uyu nguyu akaba ari umwanya wa fashion. Uyu munsi rero ni umunsi udasanzwe kuko twasuye inzu y'imideri ariyo yitwa ATH Fashion House. Aha niho bakorera imyenda igiye itandukanye. Aha ngaha nkaba nicaranye n'umukuru waho, reka atangira twibwira. Nanjye nitwa Ugiresa Gervais, nkaba ndi umuyobozi w'iki kigo, ariko akaba ntakora njyenyine, nkorana na mugenzi wanjye. Mu gutangira urabanza utubwire aho iki gitekerezo cyo gukora imyenda cyavuye. Murakoze. Mbere njye na mugenzi wanjye twarashushanyaga bisanzwe, noneho turavuga ngo ni gute noneho dushaka gukora imyenda iri muri iyo design n'ubundi yo gushushanya uko twari dusanzwe tubikora. Niho twahise dutekereza gukora imyenda mu rurimi rw'amahanga bita tie-dye. Ni imyenda irimo amabara ariko ikoze mu majorjing. Dukoramo imyenda itandukanye. Twatangiye dukora iyo ngiyo ya tie-dye irimo amabara, ariko noneho tuza kugira ngo tubona n'abantu barashaka umwenda w'ibara rimwe. Umwenda w'ibara rimwe ushobora kwambara nyine uri muri siporo, ushaka kwambara uri ahantu ku mazi, ushaka kwambara ahantu henshi hatandukanye. Nibwo twatekereje gukora iyo myenda ya tie and dye. Mu gutangira ibintu byo kwambika abantu cyangwa se ibintu by'imyenda bari ibintu bigoye, ni iki wumvaga nyine gishobora kukubera imbogamizi muri ibi bintu, cyase n'iki cyakubera imbogamizi muri gutangira urugendo rwa fashion? Muri urugendo rwa fashion urumva biba ari ibintu byinshi, biba ari imbogamizi nyinshi. Hari ukuba udafite kapitali ihagije, ariko gake gake uko twagiye dutangira, twatangiye dukorera mu rugo, dutangira dukora ama t-shirts tukayacuruza gutyo. Turavuga ati okay, ubwo tubona abantu babikunze dushaka no kwinjira mu bindi. Ikindi nanone cyatugoye ni fabric. Izi fabric ntagari fabric ushaka kubona hanze cyangwa sanga mu mujyi nk'uko dusanzwe tujya kugura ibindi bitambaro mu buryo busanzwe. Ni bitambaro dusaba kujya ngo twemporte. Rero uko twagiye dukora gake nibwo twagiye tubona ubushobozi bwo kugira ngo tubashe no kujya kuzana izi fabric. Mu kuva muri ATH ukaza mu buryo bwo kwambika abantu imyenda, ni kiwe expectingaga nyine ukavuga ati nubwo mbitangiye wenda ibintu ushaka kuzambera byiza cyangwa se? Murakoze. Tujya kuva muri ATH kuko buriya mu buzima buri bugomba gukora ikintu nyine ugomba guhora ufite innovation ugatekereza. Twarebaga iyi imyenda y'amabara tukayibona cyane cyane i Burayi cyangwa se za Amerika. No turavuga ko no ni gute imyenda dushaka kuyizana hano mu Rwanda. Ibi bintu mumaze igihe kingana gute mubikora? Tugiye kumara umwaka tubitangiye. Wenda hari ibintu byinshi wagiye uhura nabyo, uko buryo watekerezaga ujya gukora ibi bintu, wabonye ni gute nyine public yakira imyenda yawe? Uratubwira uburyo public yakira imyenda yawe mu buryo buri rusange, nurangiza utubwire mu buryo noneho buri economic cyangwa se uburyo bw'amafaranga bigendeye ku myenda yawe. Okay, murakoze. Imyenda dukora abantu bose barayikunda. Hari abakunda cyane cyane ibya irimo amabara, hari n'abakunda nyine nk'uko ama judging n'umupira wayo na jumper. Aba mbese audience nyinshi, abantu benshi barabikunda, nta muntu utabikunda ibi ngibi. Ahubwo wenda tukagira ikibazo cyo kuba tutabasha kubahaza no kuba wenda abantu batarabasha kubimenya. Ikindi nanone bitewe naho tuguri ibungu bikoresho bimeze nk'aho biduhenze, ariko uko tuzagenda tubona amahirwe tuzagenda tuzana ibitambaro ku buryo noneho dushaka no kugura ibitambaro cyangwa se tugakora wa mwenda umuntu wese ashobora kwisangamo abasha kugura. Iyi myenda yacu ikozwe muri fabric bita judging cyangwa se dukunda kwita judging. Ni fabric ikomeye. Umwenda wambara yaba ari mu mbeho, ahantu ho ariho hose urawambara. Hari n'izindi dufitemo zoroshye ushobora kwambara, ugakoramo dukabutura ukajyana ahantu ku mazi tworoshye. Dufite byinshi bitandukanye ariko ni bitambaro biri quality udashaka kubona ngaha mu Rwanda.
ukira aho ngaho imyenda ni imyenda bita made in Rwanda. Abantu benshi bazi ko made in Rwanda na amashati amashati cyane cyane ari yabariho turongo tw'umweru n'umukara. Uradutangundukanyiriza noneho cyangwa se uratubwira uburyo n'uyu mwenda wawe wagenduka wa upresent ukavuga ati n'uyu ni umwenda wa made in Rwanda. Okay. Ahangaha dufite ahantu dutandukaniye nabo ngabo cyangwa se dushaka kwisanisha nabo ngo bakora made in Rwanda. Twebwe tuzana ama fabric ni ibitambaro cyangwa se niko tukunda kubyita, tukabizana tukabimodifia tukabidoda tugashyiraho izina ryacu tugashyiramo n'aya mabara. Aho ngo niho tubigaragara ko nyine twazanye materiyeli ariko twabikoreye mu Rwanda. Nicyo kintu kigaragaza ko icyo kintu ni made in Rwanda. Ikindi haba hariho nanuza yacu etikete ya India hinyuma ku mugongo, ntago haba ari yamahanga, haba ariho ya art fashion house made in Rwanda. Umaze ibi bintu byo kwambika abantu no gukora imyenda babimazemo igihe, nk'umuntu rero ufite experience kuri fashion, tubwire ugeranyije n'u Rwanda turimo aka kanya, uratubwira ikibazo kikiri mu bantu ku bintu bijyanye no kwambara. Ikintu kigihari kigenda ikibazo kigihari kigendanye no kwambara mu Rwanda, ariko ikintu gihari abantu ntago bari bamenya kwambara. Abantu bambara ibintu bigezweho, ntagareba quality y'ikintu. Bavuze ati tuguhaye nk'uru Rwanda uhindure mu buryo bw'imyambarire, n'iki kintu wabanza guheraho? Ikintu nabanza guhindura ni imitekerereze y'abantu muri rusange. Nicyo mbona nuko kwigisha abantu nyine uburyo bw'imyambarire, kuko usanga umuntu uko yambara nta ubusanga nyine ari ko byumva, sibyo? Ariko abonye umuntu umufasha akavuga ati ushaka kwambara gutya, ako kana akakambara rimwe rimwe akabona ni byiza, none yatangira kugira ide yo gutangira kwiga kwambara neza nyine ibinagiye kwambara akabanza akabyigaho. Ikindi nanone bigendana n'ahantu agiye kujya, akavuga ati ngiye kwambara ibi ngibi biragenda gutya na gutya na gutya, akamenya uburyo nyine avanga amabara bitewe n'ahantu agiye. Okay, hari abantu benshi ushobora kuba babonye imyenda yawe bakavuga ati imyenda ni myiza, ndizera hari n'uburyo bugiye butandukanye ushobora kwagura imyenda yawe ku buryo buri muntu wese yamugeraho aho hari hose. Gusa aka kanya uratubwira igihari, uratubwira aho umuntu ushaka imyenda yawe yayikura, uduhe na information nyinshi ku myenda yawe. Dukorera muri Chic muri -2, aho bakunze kwita kuri -2, umanukiye kuri Camellia. Aho ngaho hageze uhita tubona cyangwa se ukaduhamagara kuri 0788 75 26 06. Mwabyumvise rero ko kwambara neza ari ibintu ugomba kwitaho mu buzima bwawe bwa buri munsi aho ugiye. Nanone nk'uko mpora mbikubwira, nizere ko waryohewe n'ikiganiro twagiranye n'uyu musore. Nkubwira ko nawe kwihangira umurimo wabikora, nawe wakora imyenda myiza kumurusha, cyangwa se nawe hari uburyo bwihariye bwawe ushobora kubikoramo. Imana ikomeze ibarinde. Rero njya kugejejeho iki kiganiro, yari Sonia Lola, nawe ubutaha.